nibyo kumavu bidumva ni kumavu nibyo minota 4 uvuge nk'inkuru imwe muri Rayon Sport nta kibazo inkuru ya muri Rayon Sport yo kuganiraho Lorenzo yaratubwiye ko signing ya mbere igomba gukorwa ifite abanza imene signing ya mbere umutoza ageze ikigali yaragarutse araza kongerwa amasezerano isaha yari yose baraza kubitangaza avuye kwiga muri Maroc nicyo abantu bamenya yakoreye licence A ya CAF muri ya nyine kugira ngo yemererwe gutoza indi mikino ya Afrika mugereye azakira umwaka utaha ibyo yakoraga yabonye licence rero ya CAF ikuye muri Maroc ariko ikindi wamenya Kayiranga niwe wabwiye abayobozi ba Rayon Sport ati ese kumutoza atari umuswa atari mu bari ibibazo by'abakinnyi namwe muzi mwagize muramureka mushaka undi uri bubahende kubirye nimuguma n'umutoza yaramaze kumenyera ikipe ibindi bizagenda neza signing ya mbere umukinnyi wa mbere uraza gusinyira umutoza namara kongera amasezerano none umukinnyi uwemewe na president wa Rayon Sport ubwe yemeye kugura na doko na staff yari kontrabizi kwa bari we nubundi staff yatabwa arimo abantu benshi batanga amafaranga menshi ariko nabantu benyine bo ku ruhande signing ya mbere n'uzayikora atanga uburenganzira ku bafana bwo gukora mobilisation no gushaka abandi bakinnyi basigaye na score itangire ibafashe kongera amasezerano abandi ariko umukinnyi wa mbere ugomba gusinya n'ugurwa na president ni muhire Kevin wa mbere ugomba gusinya ha captain nava muri equipe nationale azahita yongera amasezerano miliyoni 40 bamaze kumvika Rayon Sport rero uko biteye ifite miliyoni 186 zo kugura abakinnyi ijana na mirongo inani yes score yabaye miliyoni ijana na makumyabiri bafite miliyoni 68 bahawe na Tap and Go kuko izabakorera nyine ibijyanye n'amakarita y'abanyamuryango urumva agomba kuba amafaranga izayacuruza ayo mafaranga rero haziyongeraho amafaranga azatangwa n'abafana abafana bemeye kugura umukinnyi bivuga ngo rayo igiye kwinjira ku isoko byibura abafana barabara ko ngo batanga nka miliyoni nka 30 rayo barabara ko izakoresha byibura miliyoni hafi 220 byibura ngo iyo makina ya company ya Mr. Isoko n'ubwo mbere uzabikoresha amafaranga menshi muri transfer window imwe abantu baba baribaza ngo kubera icyo amafaranga Rayon Sport yashyize menshi mu kugura abakinnyi nuko abakinnyi ari sigaranye barafite amasezerano ari 8 abakinnyi ifite hanyuma ikabigomba kongerera 5 mwe yarisanganywe nanone bashoje bakaba 13 Rayon Sport ngizagura abakinnyi 10 buzuye imbombo rero umuntu wampaye amakuru yamwe ngo muri aya mavubi muze kunshakira kuri site umukinnyi w'umunyarwanda muri aya mavuba ya mavuba apana muhereke vugo se mvuga ngo harimo umukinnyi Rayon Sport igomba kugura ukina imbere mu gihugu muri aya mavuba ya ngo Rayon Sport ari umukinnyi iriho biri seri kuko rero ngizagura abakinnyi babiri bakomeye bakina imbere mu gihugu kandi bakinira amavubi bakomeye hanyuma rayo kandi ngo ifite gahunda yo kuzana ngo hari umukinnyi wamaze kugera mu nzove uwo ni Clement Cherey cyane mu defenseur uri gukora imyitozo uri Clement Simbis I'm not sure ntabwo yagarutse zina ngo bakuri barafinda we nakorwa gusa ngo muri no minsi mike umwana warezwe na APR ntiyabo ngo hagiye kuza abakinnyi 15 bavuye muri West Africa bazakora test yashakwamo 5 bagiye kuza kabisa baza kumukurikirana iki cyumweru ariko muri ngambere reke bimwishye ko ari keza sane muri ngambere reke hanyuma ikindi gikomeye cyane Rayon Sport ngo yashyizeho umutima kuko nejo tuzakomerezaho ifite plan ya kasa mutwe Rayon Sport ngo mugiye kubona abakinnyi 3 bakomeye biyongera kuri Kevu ngo bazaba ari 4 bashya kuko na Kevu ngo nabara kazaba guzwe ngo bazaba bakina kuri 7 9, 10, 11 bibyakaka batagize muri test bo ku rwego mpuzamahanga Rayon Sport ngo ikirigiye gukora muri zero kritoma muri ayo mafaranga miliyoni 120 ngo muzagitegura ntabwo dutinda ikipe ya polisi ari information nkesha tugomba gutangamo ikipe ya polisi abantu bagomba kumenya ko uriya naje gucukumbura nsanga ngo bashobora kuba barayitumiye muri Sekafa Sekafa y'amakipe y'amaclub ureshobora kuba iri makipe yatumiwe
ata urubona bundi yapi niyo ngomba kujya mu kipe bayambere ariko polisi ishobora kuza mu kipe yatumiwe iyo mfite ase barayifite bo ni ubwabo ni bategereje gusubiza niba bazagiye bamaze kwibona ejo hari amakipe nyine yagomba gutumiwa mu Nigeria ari muri Ghana twoze tuvugana ambwira ngo bari bategereje kureba ibindi bihugu donc amakipe yaba azemererwa azemera kwitabira probably rero ushaka kuba barabonye ari match cafe yamaze gusobanuka n'ibi sababiri yo mu Rwanda yasobanutse n'amatariki ya club izaba je yarankon filmye rwose yambwiye ati ya club izaba kuko n'amatariki ya ya club ahubwo niyo ni settings niyo ba settings zombies izaba zombies izaba ya rove ari ya nuzo ejo mu gihugu ni rove ne ejo mu si rove ne fuzo kwa gatandatu yagira ku tariki 10 n'enye zo kwa karindwi ya club nayo rero gahunda yarasotse kabisa n'amakipe 10 n'ibugo 12 bizari kuri amakipe y'ikombe nade makipe n'abavu ya makrebe zaba yego jire yambwiraga ko ngo no guhindura kalendere ya championnat y'u Rwanda ubone ngo bashaka gutangira mu ntangiriro z'ukwa munane bagasa n'abayicuma bayigize imbere nuko bari babizi neza ko ari Sekafa makrebe zaba ihari bigize imbere y'ibyumweru bibiri kugira ngo amakipe azaba avuye muri Sekafa azatangiranye n'ayandi championnat ikindi urumva ntiwatangiza competition lokale hari amakipe yanari gukina ku rwego rwa region yo yarambwiye ati rero twakoze kalendere dushingiye kuri icyo kintu bavuganye na fargo se ntuzi zaba yo sekafara zombies zaba good good iyo information amiri muri police hanyuma ya kabiri ngira ngo bagiye kugura ikipe y'abagore kobera ko babubrija ko afite ikipe y'abagore kugira ngo basoke mu kino nyafurika ngo afite ikipe y'abagore bari mu biganiro n'ikipe ya forever zamutse mu kigicu cya mbere byo bagomba kuba babishyira ku murongo nta muntu uzahurira iri ikipe ya Patrick abayikwere nta muntu uzahurira ikipe ya Camilo akagira ibintu bikorera rero ya president wa Trump wambwiye mukagura ikipe yakabuye mukagira ikipe imusanze nikabuye mukagira iy'abagore yakabuye mukagira imusanze Trump na dufite ikipe natwe iri ku isoko ya Fatima nitugera aho gusohoka tuzagura Fatima Women nayo niyo rwose Fatima kabuye mukwere mu biganiro bazaramo kabuye pe none se ngane yahita bazaramo Fatima ngo yamaze sezo zitarahemba bira bakora bya iravuga ngo Christian ntabwo ari mu mibare yacu ubundi mutinyi wifuje kugenda reka tutangire kubara ko tutamufite nubwo ari mu kinyu banzamo yego ubwo Christian amazerano arangiye APR ubwayo yamwihere Rizita yamubwiye ati genda ushakira handi ariko imugira inama ngo yo kujya muri police yamubwiye ati nubwo giye ariko ikipe twabona wajya mu nziza nk'umwana wacu tumaranye imyaka ibiri waradufashije jya muri police aravuga ati wewe ugera muri police imbogamizi wagira utubwire tuzigufashe twe turagufasha muri polisi ubwo ageze muri polisi ababwira uko bimeze polisi aramubwira ati rero tugana ntabwo twakwanga turaguha miliyoni 8 8 ariko ni range Christian aravuga ati njyewe mvuye mu kipe y'igihugu Amavubi bakimara kumusezerera mu kipe y'igihugu ngeze kuri rebe guha 8 nafataga ni muri Marine kajya muri SK naza muri APR ariko muri kubisaga nkabishimisha ntago bishimisha oya ntago biratangaje biratangaje ushaka kugira akantu ku mutima mu bipe ukuntu uri guseka undi muntu umwana ntago umuntu
Je ne sais pas si tu es un homme. Wenda mukabikubitiramo kuvuga ngo amafaranga tutaguhaye menshi arukritoma twayimure wenda kuri sare. Kuri sare. Erega kumugura make. Uri kumwereka ko nubundi se wa mbere se nimero ya. Ese wundi garishije kwicaza za Christian. Kabone nubwo byaba na range ya miliyoni njewe 10 ku mwaka retse ahembwa 800 ku kwezi. Nayo sa amafaranga mabi twimuke kimwe. Police gwereza amafaranga yawe mushara kugenda prime nziza. Police ni kipitanga prime nziza kurusha ni makepe yose. None se abakinyi bavuye hanze harakantu kinyongera kariho abakinyi basezera bategeze bazamuka mu ndege nabo hari amafaranga batahanye menshi pa rapport yarasanzwe umwuka umeze neza kubakinyi rero ihurizo rihari rikome mu Rwanda kirene no kumenya aka kanya no kumenya ngo ishusho y'ikune kipe y'ugwiraza kubihagaze mu kibuga ihagaze gute ikintu cy'ambere njye amakuru murari ya mu gihugu cya Côte d'Ivoire navuga ko umutoza igitekerezo nyamukuru we nuko uko byenda ko atagomba gutsindwa uyu mukino ashura kutsinda hari na option kunganya ariko ntagomba kutsindwa arabizi ko ekipe y'igihugu ya Benitozwa na mugenzi w'umudage nawe Genot Roher numutoza ukomeye ufite ibigwi uramuza toza ekipe y'igihugu ya Nigeria abakinyi bakomeye nka Steve Munier bagize ikibazo cy'abakinyi babuze arimo nka Untonji ukinera Rodez muri deuxième division mu France Ligue 2 ariko stil baracyafite abakinyi bakomeye muhariya ni ikipe utapfa gukereza ni ikipe ya Bene ikomeye urebye n'amahirwe batanze muri kompanyi za betting ni ikipe bafashe nk'ari ikipe ikomeye kamemo niyo bafashe nk'ikipe ikomeye kandi iri hafi yo mu rugo iraza kwifite abafana benshi hariya bakoze mobilisation y'amabisi araza kwinjira mu gihugu cya Côte d'Ivoire ngo abafana barahiya benshi barahari rugangura nuko tumubuze hakiri kandi ari kwimubaza ariko ngo abafana mu by'ukuri babanya Côte d'Ivoire bazafana Bene ndetse n'abanya Bene barije mu gihugu barimo baraza ari benshi so ni match rero umutoza atekereza ko kwitsinda bizagorana biraza kugorana kwanza n'uyu munsi yego igitekerezo cy'umukuru ubwo hagataho nta guce mu ijambo bari kuri YouTube mu mutanga prediction yego igitekerezo cy'umukuru n'ukwirinda gutsindwa uyu mukino yego yabafatirana mu ntege nke akabatsinda urabyumva approche ye no gutsinda no kunganya umukino ibagira intege nke akazi profit akabatsinda ni naho rero havuga igitekerezo cya 11 bagomba kubanzamo uyu munsi ku makuru nkura hariya rero ku myitozo yejo uko yagenze ndetse n'imyitozo ya mbere bakoze umuzamu ni Fiak ni umuzamu uzabanza mu izamu ubwo kuri bench azaba hariho nyine uyu Maxime Vincent azaba gikomeza kureba niba Fiak azakora amakosa kugira ngo nawe azagire debut muri match officiel ya competition axe central on ne change pas l'équipe qui gagne azaba ari mutsinzi na Thierry erega ko urabishira kera araba ari mutsinzi na Thierry kugira ngo neza ariko vuga ko abantu uyu munsi amakuru yambwiraga ngo azaba byangu nyemo buri cyo kuko bayamaye ejo ufite bayamaye ejo ari maraza ngaho nyine na yamize gutyo tu manzu meze neza manzu meze neza mu kipe ya Tripoli ameze neza cyane n'abakinyi bari fit bameze neza pe manzu na hanje impande uruhande rw'iburyo niyo mbolenga fitina niyo dufite kuko ziri benshi
ibumoso nuwo bita Mangwende Imani Shimwe Emmanuel ntabwo bizahinduka yo access ntabwo media rero ni cyabantu bagomba kumenya cyane akeneye mediane mu byukuri iri solide itinjirwamo Nema mbatekereza kubanzamo uwo bita Rubanguka Steve yes na kapiteni w'ikipe y'igihugu Bizimana Jihad Jidro imbere yabo nihaza bakeneye creativity zafasha utayizamu rukumbi uzahuri imbere nihaza akenero bita Mire Kevin kivaza akene 10 yego arakene 10 impande rero iruhande rw'iburyo mise nibuka ya match twakenye na Mozambique n'ubundi Rafael York akiri iburyo yitwara neza cyane hazacha Rafael York asanukira ku ruhande hazacha Rafael York asanukira ku ruhande ariko anagaruka gufasha Median no gukuvura rwa ruhande rwa Mbolenga Fitina yego iruhande rw'umoso ni Mugisha Gilbert ni nawo musatirize uzaba bushingiyeho uruhande rwa Mangwende na Gilbert ruko ruhande ruza kwatakira mavugo gukorerwa cyo kwataka kuko barihuta yego noneho imbere rero ubwasiga rutayizamu utoza aramukunda cyane utoza ikipe y'ugu aramukunda pe akunduriya mubiri we akunda uburyo De Bruyne ari imbere ni inshuti inosa aboneho bakinyi mu byukuri umutoza panga kubanza mu keretse agize impinduka ziba nabonaga abantu benshi bavuga kuri probable na pavuga uwitwa Kim Sahab umutoza ateganya kuzamwanza mu kibuga kuri match ya Lesotho ni match azamanura intwaro zose kuri aposho kwataka babakinyi bafite flexibility bashobora kwiyamirira mu buryo bwo kwataka equipe no kuza imeze umutsejo nako uyu munsi rugaz uyu munsi satatu zije rugaz igitekerezo cyacyumvise 11 turabona utoza tekereza gukinya birashingira ku defense senye ivuga abantu barayizi kuki rubanguka yabivuze rubanguka yafashe umwanya Boneri kubera Gabari avuga yuko Boneri Mugisha akiri umusore muto w'umuhanga ashaka gukomeza nyine kumushyira hafi ya equipe nationale hari n'iminota amuhaye bwa mbere kuri match ihuye half time ntibyagenda neza mukuramo amusimbuza Safe so avuga yuko uyu musore wanagize isabukuru y'amavuko uyu munsi joyeux anniversaire kuri we Mugisha Boneri Casemiro uyu munsi wanone rero yavuze ati ni umusore ugomba kubanza hanze rubanguka ngo afite imbaraga kanda kina zone banguka burya ntajajara cyane mu kibuga so akavuga ati rero kuko Jihad Jidro aba yideplasa hari n'igihe yigira imbere gato kugira ngo tere amashoti ye abaremereye cyane ni nayo mukinyi avuga yuko usibye no gukina mufasha no kwaragenze mu kibuga kuko n'umuntu uzuri mu mukuru kandi z'umupira aravuga ati rubanguka agomba kumukina iruhande hanyuma kuki Kevin yagarutse ku 10 nta muhegeke ku ruhande avuga ko akeneye abawinga bari ba creating uburyo bari mu buryo akavuga yuko rero ikibazo gikomeye yagize ari nacyo cyatumye haza kwizera George ashobora guhabwa iminota mike asimbuye ntabwo icyo yashakaga muri rage ya kibonye kiri no mu kintu ari gusaba u Rwanda gushaka abakinnyi kuri iyo minyanya wings aravuga ngo sinkunda ibintu bya kick and rush kwa kunufata umupira mukajugunya gusa gipira naguteye mu kiro akeneye abantu bafunga umupira bagacenga bagakontrola bagakira dribble ibyo rero byo kudribble abikende akenshi bikorwa n'aba winga cyane abakinyo ku Rwanda wazi ibyo bintu byo gucenga kwinjira bintu nk'ibyo yaravuze ngo usibije mu gishashiri be nugira icyo kintu cya explosivité uhindura tempo ya match ufata baragacenga kinjira gakorerwa amakosa nyina gashushya ubusatirize bw'amavuka bona baragenda ariko se rakikora afite dribble iyo ragaragwa ragameze na Cristiano cyeza muri mani yo 2003 yanasubiye inyuma yaravuze ati rage afata umupi ubundi yarambwiye ati kintu cy'ambere nkunenga baro yose ufashe rushaka gucenga abantu babiri hitugwa yaravuze ati wowe ubora ngo twagumanye possession bagukoreye ikosa ariko wica tempo abantu bamaze kwiruka ngo bapase uyi sugwa ngo bagukozeho arabati barafite cyo mukundira agi cyo kintu cy'umutsi arakomeza agahatana agira explosivity kandi aguma na baro ntabwo tubiki pitariti abati rero agomba kuba arimo York bwa mbere hari ajemo akabazo k'imyitwarire tuntu twinshi ngo gime bane rero abandi bakinye kimeze neza ariko umutoza aravuze ati ni umusore waza tukamuganiriza kuko yari ameze neza mu ikipe ye birangira bumvikanye aragaruka aranishimye mu myitozo Georgia ukina muri Amerika ashobora kuza guhabwa iminota ngana na Jules Karangwa abwiraga yuko ari umusore mufite amashoti aremereye amatire kabisa ngo afite ibiro amashoti meza kuburyo ngo ashobora kuza kuba yaba yamwe introduza uyu munsi kuki inshuti
shuti umutoza ngakunda wakleti shuti n'umuntu ugaruka hagati mu kibuga akaribera abandi bakinyi bakina ku mpande bakabona umwanya wo gukiniramo niko nareba igitego barafinda atsinze kuri match ya Madagascar ya friend ejo mu Madagascar nuko shuti yari yagarutse umupira wa rutera shuti akoraho n'umutwe barafinda aragenda rawutsinza akavuga ko rero iyo waklet uko kunda akora cyane bikunda ariko yari abakinyi bashobora kubona ibinota byanga bikunda bitagitego ngo byitezwe ko ashora kuza abandi minota n'abakinyi baravuga yuko hashora kuza gutekerezwa ku bakinyi bidahindutse abakinyi bari kuri liste.